umugore nashatse namukuye muri uwo mwuga w'uburaya, abantu babaga batwiteze bavuga ngo tuzareba iki ndaya n'imbobo babyara. Ariko by'ukuri bene data, icyo nshaka kubabwira aha ngaha, hejuru y'ibyo abantu bavuga cyangwa se ibyo abantu bibwira, hari iby'Imana tugambiriyeho. Hejuru y'ibyo abantu batekereza hari iby'Imana dutekerejeho. Rero ndashimira Imana ko yampaye abana, kandi mpa abana beza, abana b'umugisha, abana banejeje, kuko Imana yarambwiye ngo nubwo bavuga gutyo nzakwihera abana beza, kandi abantu bose bazabona ko ndi Imana. Ubwo ndashimira Imana ku byo yakoze, yadukuye muri ubwo buzima iduha agakiza. Ndashimira Imana ko nta nitageza umuntu, kandi namwe mbabwira ngo Imana ikomeze ibiteho kandi ikomeze ibashyigikire. Murakoze. Bakunzi b'Iyobokamana TV, nk'uko mubizi twakira ubuhamya. Kuri uyu munsi rero tukaba dufite umupapa hano, akaba agiye kuduha ubuhamya uko yatangiye agakiza, uko urugendo rwagiye rumugendera. Mwatangira mutwibwira. Amazina nitwa Vuguziga Eric, nkaba ndi umukristo wo muri paruwasi ya Nyakabanda ku mudugudu wa Munini mu itorero ry'akarere ka Nyarugenge. Uyu muntu wakira agakiza ryari cyangwa uratangira utusengera? Reka tubanze dushimire Imana. Mwami Yesu, turagushimiye, tugushimiye imirimo itangaje wakoze, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye kutwitaho. Mana, turi imbere y'amaso yawe, twaje muri uyu mwanya kugira dutange ikiganiro cy'ibyo wagiye ukora. Ibyo byose ni iby'imbaraga wakoze. Mana, unyemerere ubwo tugiye gutanga ikiganiro kizafashe benshi, kandi ugiye kumva ubuhamya nawe umwami uzamushoboze kumva ko uri Imana, ari ukura abantu ahantu ukabageza ahandi. Turagushimire ko ugiye kubana natwe muri iki kiganiro, kandi ukomeje kudufasha muri byose mu izina rya Yesu, amen. Mwatangira mutugezaho ijambo ry'Imana nk'uko mbona mwitwaje Bibiliya. Reka dusome ijambo ry'Imana riri hano mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya mbere. Dusome duhereye kuri uyu murongo wawo wa 4. Kadusome mu izina rya Yesu. Hari ijambo rivuze ngo, nuko ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakweje utaravuka, ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Aya ni amagambo yanditswe n'umukozi w'Imana Yeremiya. Imana imubwira ko ariyo yamumenye, kandi imumenya atari yabaho. Rero nk'uko natangiye mbibwira, nitwa Vuguziga Eric, ndi umukristo waho nyine muri paruwasi Nyakabanda. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu, tubyaranye abana 11, ariko abariho ubu ngubu ni 9. Turashimira Imana, Imana yagiye ibana natwe, Imana yagiye idufasha. Rero dushima Imana, kandi ikaze mwaduhaye kugira dutange iki kiganiro. Hari ibintu Imana yagiye ikora, kandi dusanga birenze ubwenge bwacu, ariko twumva ko ari imbaraga z'Imana. Nge rero navukiye mu muryango w'abantu 9. Tuvuka turi abantu nyine, tuvukira mu muryango udakijijwe. Barasengaga, ariko bagasenga n'ubundi bigaragara ko nubwo basengaga ariko nta gakiza kari karimo, kuko bari batarakamenya Imana. Kuko nubwo basengaga ntibaburaga gukora n'izindi mana, ntibaburaga guterekera, ntibaburaga kubandwa, ibintu nk'ibyo ngibyo ntibyaburaga. Ubwo rero nkurira muri uwo muryango, mba muri uwo muryango, ariko ndi muri uwo nubwo twakuriye muri uwo muryango, nuvuga ngo muri uwo muryango twari abana bangana gutyo. Urumva twari benshi, dukura mu buzima bukomeye, twari dukennye mu bigaragara, nta bushobozi, nta mikoro, ariko tugenda tubona Imana ibana natwe. Rero nk'uko nababwiye, umuryango udakijijwe hari imigenzo ya kera bajyaga bakora yo guterekera cyangwa se no kubandwa. Nge rero amateka mfite nuko data umbyara yaranyanze bitewe impamvu yo kunyanga. Yagiye kumurikira ibigirwamana, nuko kuko iri jambo twasomye Imana yabwiye Yeremiya avuga ngo nakumenye ntarakurema. Agiye kumurikira ibyo bigirwamana rero, abo bakuru baranyanga, kubera ko Imana yo yari izi ko mu gihe nk'iki ngiki nzaba ndi gukora umurimo wayo, nzaba ndi kuyikorera, nzaba ndi kuyivugira, mvuga imirimo n'ibitangaza yakoze. Ubwo rero bamaze kunyanga,
ahita anyanga ubwo ngubwo, aranyanga, mbese mba umwana, wa mwana umubyeyi atahakeya, umubyeyi atakwishimira, bitewe n'uko ibyo yagiye kumurikira byanyanze. Ariko ndashimira Imana ko Imana rero yatumenye itaraturema. Burya ijambo ry'Imana uko ribivuga, iyo Imana yakubwiye cyangwa se Imana yakugambiriyeho ikagambira kuzakugira umukozi, uko byamera kose uca mu bikomeye, ariko ukazagira ku mugambi w'icyo Imana yavuze. Eric, dusubiye inyuma, wari nko mu kigero cy'imyaka ingahe ajya kumurika bakakwanga? Aho dusubiye inyuma ni ukuvuga ngo nari umwana mutoya, nari nkiri umwana mutoya. Ayo mateka nagiye nyabwirwa n'abakuru banjye, ko njye nari umwana wa karindwi mu rugo iwacu, mu bana icyenda. Urumva ko byabaye nkiri mutoya, ariko mbwirwa amateka ko abakuru banyanze, kuko iwacu hari imigenzo yo kubandwa no guterekera, ibintu nk'ibyo byari bihari. Ariko bagiye kumurika, kubera ko Imana yo yarinzi, Imana yarinzi, ubwo baranyanga, havamo n'urwango rukomeye rw'ababyeyi. Urabyumva, iyo bagiye kugutanga bikananirana, kandi wenda hari ibyo yashaka kugira ngo agereho, ariko kubera ko Imana yamenye kera, ntiyakunda ko nanjye nimikwa muri ibyo bigirwamana cyangwa se njya muri iyo mihango. Imana igenda indengera. Ubwo rero nakuriye muri ubwo buzima, nkuranangwa na data, mera nk'imfubyi kandi mfite ababyeyi. Igihe cyaje kugera rero, ngenda nzamuka, maze kugira imyaka igera muri 20, ndambirwa na bwa buzima, kuko data yamfataga nabi. Ubona ko ndi umwana nyine utagize icyo uvuze, utagize umumaro. Ariko nkajya nibaza, nkavuga se, abantu ko basenga Imana, abantu ko byibuze bajya mu nzu y'Imana, nubwo bafite iyo mico cyangwa iyo migenzo, ni kubera iki data nyanga kandi nanjye yarambyaye? Nkabyibazaho cyane. Ariko nyuma mbonye ubuzima bunaniye bwo kubana n'ababyeyi bakwanga, nawe urabyumva, ni ibintu biba bikomeye. Iyo ubana n'ababyeyi batagukunze, ukabana n'ababyeyi ubona batakwiyumvamo, nta nama umubyeyi akugira, mbese ibintu byose ubona nta mumaro, usanga nta mumaro mumariye. Ubwo rero mu myaka 20 nibwo nafashe intego, njya gushaka uburyo nanjye nipangira ubuzima. Urumva, nanjye navuye mu rugo, urwo rugo rwari rukennye, nta mibereho, nta buzima. Noneho nanjye mpita iwacu aho mvuka ni mu karere ka Kicukiro, mu murenge bita Gahanga, niho mvuka, niho kavukire. Ubwo rero mpita mva aho ngaho kuri kavukire, ndaza mu mujyi, mba ahantu bita ku Giti cy'inyoni hano. Mageze rero nkimara kuhagira, niyo mpamvu buriya Imana ijya yemera ko umuntu aca mu bintu bikomeye, ikemera ko umuntu anyura mu buzima butoroshye, kugira ngo izamuremere ishimwe, cyangwa se azabwira abandi gukomera kw'Imana. Impamvu turi aha ngaha, cyangwa se impamvu turi gutambutsa ubu buhamya, ni uko hari ibintu Imana ducishijemo, kugira ngo tuzabwire abatwumva bamenye ko Imana ibasha gukora ahantu. Nasomye ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riri mu Byakozwe n'Intumwa, ibice 10:34, ni amagambo Petero yavuze. Yaravuze ngo menye neza yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose umuntu yubaha kure byo gukiranuka iramwemera. Icyambere ni ukubana n'Imana, kandi ukamenya ko Imana igufite umugambi mwiza. Ngeze aho mu mujyi rero, aho Nyabugogo, nkimara kuhagira, urumva naje nta wundi muntu tuzanye, nta wundi muntu turi kumwe, ngewe nza njyenyine mpunze izo ntambara zo mu rugo n'ubwo buzima nabagaho, bitewe n'urwango banyangaga. Ndavandika nze njye kwipangira, ngerageze uko nshoboye, wenda Imana izamfasha. Aho nari mfite imyaka 20, mva mu rugo ntandukana n'ababyeyi, nari mfite imyaka 20. Ngera aho ngaho rero ndikodeshereza. Nyimara kwikodeshereza, ubwo mpura n'abandi bana b'abasore bari batuye aho ngaho, batangira, kubera ko nari nahavuye mfite ubuzima bubi, mpava nta mibereho, mpava nta kuntu mbayeho. Mpageze rero mpura n'abandi bana b'abasore, abana b'urungano, ariko abo bana nagezemo usanga nta mico myiza bari bafite. Ubwo rero kanya nkimara kuhagera, nkodesha akazu gatoya, nkimara gukodesha nkabamo, ariko mpura n'izo nshuti mbi zinyinjiza mu yindi mico. Nahise ninjira mu buzima bwo mu muhanda, ntangira kunywa ibiyobyabwenge, ntangira kunywa urumogi, ntangira kunywa amasigara. Mbese bwa buzima navuyemo mpunze bwo mu rugo, ninjira mu bundi buzima mu kindi gice. Noneho ndi muri ubwo buzima nubwo ngewe nari umupagani. Niyo mpamvu natangishije ijambo rivuga ngo Imana yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema. Nubwo nari ndi muri ubwo buzima, nari nzi ko Imana uko biri kose ishobora byose, kandi nzi ko Imana ijya ibasha gukura umuntu mu buzima arimo ikamutereka mu bundi buzima.
nuko rero muri ubwo buzima mbaho noneho ninjira muri bwa buzima bwo kunywa ibiyobyabwenge. Ibiyobyabwenge ntangira kwinjira mu ikipe y'abantu bameze nk'ibirara, ariko ndashimira Imana. Buriya reka mbabwire bene data mudukurikiye, bene data muduteze amatwi, buriya iyi Imana yakumenye ifite n'inzira ikurindiramo. Nubwo uhura n'ibigeragezo, ugahura n'intambara, ugahura n'amakuba, ugahura n'ibikomeye, ariko iyi Imana yakumenye uko byamera kose hari inzira ikurindiramo kugira ngo izakubungabunge, ikwiyegereze, ikuzane, hanyuma ikugire umukozi. Ndi muri ubwo buzima rero ninjira muri iyo ikipe urumva bari abanyarugomo, bari abanywi b'itabi, kandi bari bafite n'indi mico, bagambira kujya kwiba. Ariko nubwo bagambira kujya kwiba, numvaga umutima wanjye utajyanye nabo. Hari igihe winjira mu kigare, ukinjira mu ikipe, ariko ukumva ko bya bintu urimo bitakunejeje. Hari igihe umuntu aba mu buzima, bwa buzima urimo nubwo umuntu abubamo, ariko akumva ntibimunejeje, ntanejejwe nabyo. Nkajya numva umutima wanjye, nkajya mbwira Imana ko se Mana, ubu buzima buriya reka mbibutse ko nubwo waba uri umuntu udasenga, nta muntu utazi ko Imana ibaho. Nkajya mbwira Imana, ubu buzima nzabuvamo ryari? Mbese ubuzima buzagenda gute? Ariko mu mutima wanjye nkumva ko Imana hari ibintu igenda ihindura, kuko najyaga mbona abantu bavuga ngo hari ibyo bagiye banyuramo ariko Imana irabahindurira. Nkomeza muri bwa buzima ngira mu myaka 21, 22, 22, 23, 24, ngeze imyaka 25. Yesu ashimwe cyane. Nibwo Imana yaje kunsanga, nibwo naje kumva ko maze kuba gasoro. Urumva ko nakuriye mu buzima bw'ubupfubyi, nkurira mu buzima bwo kandi mfite ababyeyi, nkurira mu buzima bwo kubaho ngenyine, kandi muri ubwo buzima nubwo nari mburimo, ariko numvaga ngewe ntanejejwe no kuba muri ubwo buzima. Iyo myaka 25 nyigeze rero, nyuma yaho ariko nsubi inyuma gatoya, ababyeyi nyuma baje gupfa. Nubwo baje gupfa nyuma, hanyuma sigara ndirera mba buzima bw'ubupfubyi. Urumva ngo nahise mba impfubyi, ariko n'ubundi na mbere nasaga nkaho ndi impfubyi kandi mbafite. Ubwo rero nyimara kujya 25 mpita numva ko maze kumva ko nciye akenge, maze kuba umuntu w'umusore. Hanyuma nigira inama, ndavuga nti noneho rero ubu buzima ndimo numva nshatse gushaka umugore. Ya myaka 25 nari ndi umupagani, narishwe n'itabi, narishwe n'urumogi, narishwe n'amasigara, aribwo buzima twiberamo. Ibyo kurya ntabyo, mbese kurya umuntu warya rimwe ku munsi kumva ushimiye Imana. Ariko muri ubwo buzima nkajya nibuka ko ari Imana yabanye n'abantu, nkajya nibuka ko ari Imana itabara igakura umuntu ahantu hasi ikabasha kumuzamura. Muri ubwo buzima rero mpita nza guhura n'umukobwa, n'umukobwa nawe yabaga ku giti cy'inyoni. Kandi nawe wumve, reka mbabwire bene data, nukuri buriya wemerera Imana, aho Imana ikunyujije wanyure. Buriya Imana yo ifite umugambi, ifite inzira izakunyuzamo, nubwo biba bikomeye ariko ibifitane izakugeza. Wumve muri ubwo buzima, navuye mu buzima bwo kubura ababyeyi kandi bahari, ngera mu buzima bwo kuba mu muhanda, njya mu biyobyabwenge. Noneho mvuye muri ubwo buzima ninja mu buzima bwo kumva nakubaka urugo. Hanyuma rero nyitangira kujya kubaka urugo, ndabyibuka neza nane ndaho ku giti cy'inyoni, umugore wanjye twashakanye yari mu buzima bwo yari indayi ubundi. Aho ngaho ku giti cy'inyoni amafaranga yo gukodesha inzu yakuraga? Aho ku giti cy'inyoni nuvuga ngo inzu icyo gihe zakodeshwaga makeya, nubwo nari muri ubwo buzima nagenda nkatera uturaka, nabona uwo mbumbiye amatafari ya rukarakara nkajya mu cyondo nkabumba, nabona uwo ngiye kuvomera amazi nkamuvomera amazi, twadufaranga nkagenda nukusanya, Imana ikagenda ituma muri izo nzira, nkabona nishyuye ya nzu ya makeya. Ubwo rero nza guhura n'uwo mugore wanjye, uwo mukobwa nyine mbabwira. Nukuvuga ngo ntabwo twiye dufiansanya bimwe abasore bavuga ngo wenda reka dukundane tumarane igihe tubanze tumenyane. Ngiye tukimara guhura ijambo namubwiye umugore wanjye n'inzobe bamwita Kazungu. Namubwiye ijambo nababwira ni Kazungu, ndumva ashaka kuzakubyaraho umwana. Numva nawe umupagani vrema birumvikana. Ndababwira ndumva ashaka kuzakubyaraho umwana. Urumva ari mu ubwo buzima, aravuga ati uzaze, hari ikibazo se? Noneho ubwo nta yindi mishyikirano twagiranaga, nta bundi mbese nta bindi twapanze. Nubwo buzima twari turimo, urumva ari indaya, nanjye ndi imbobo muri make. Urumva nawe nanywe itabi ryanjye. Urumva nawe gereranya umuntu wahaze itabi n'umuntu uri mu mwuga w'uburaya. Arambwa tuzaze nta kibazo, uzaze tumubyara nta kibazo. Ubwo ndagenda avuga nyamara ibyo nakubwiye si imikino, nawe arankundira arabyumva. Ariko
aho ngaho nyuma naje gusobanukirwa ko wari umugambi w'Imana, kubera ko Imana buriya iyo ibona n'umuntu aciye mu buzima bukomeye, iyo ibona umuntu ari kunyura mu buzima bubi, ikabona umuntu ari kunyura mu buzima bw'intambara nk'izo ngizo, buriya hari uburyo Imana igenda ishakashaka uburyo yarengera umuntu wayo. Ndumva ko muri ubwo buzima rero nkimara kubwira umugore wanjye navuga ndifuza ko tubyara umwana. Ngewe muri make ntabwo nagiye ngo ndifuza ko tubana, nge namubwiye kuko urumva nabaga nazi itabi, nabaga nanyweye amasigara, nta bundi buzima, nta bindi bitekerezo, nta bundi bwenge. Urumva nawe umuntu namwe nk'abantu munkurikiye ntabwo umuntu yajya gufiyansa ngo agenda avuga iryo jambo. Urumva muri make Satani yaranshyize ahantu arahampfundikirira anyumvisha ko ubuzima ndimo ari ubwo ngubwo, ariko nubwo Satani apfuri ashyira abantu mu buzima badashaka kubamo, burya iyo wizeye Imana ijya ibasha kwimura mu cyiciro kimwe ikagushyira mu kindi. Nihutishije rero umudamu aranyemerera, ndagenda nabwo rero ndashaka ko tubana. Umudamu urumva yari indaya, ariko nubwo nawe yari muri ubwo buzima ntabwo yaranejejwe nabwo, kubera ko nawe hari amateka yagiye acamo akomeye, ntabwo yabyifuza kuba yabubamo. Umudamu rero turabanye, tukimara kubana hanyuma ngewe nubwo narundi mupagani nari mfite igitabo cy'indirimbo, urumva mvuye muri bwa buzima bw'ububobo, ariko ishimwe ririmo mfite nuko nubwo nari imbobo cyangwa ninjiye muri iyo kipe y'abantu banywaga urumogi bakagerageza no kwiba, navuyemo Imana yandindiyemo, ntabwo nabashije kujya kuri ya migambi nubwo twagiye tubigerageza, ariko Imana agenda gupfurizamo iyo migambi kugira ngo ahari nzahagarare mbwira abantu kujya neza kw'Imana, ariko nanjye ibyo ngibyo bitarangezeho. Ubwo rero umudamu turabana, tukimara kubana inshuti z'Imana. Tubwire, umusanze ku muhanda wanyweye itabi ryawe, nawe arateze arambwira ati nashaka kumbyarira, ako kanya yahise ava ku muhanda murabana? Nyimara kubimubwira nibyo nababwiye ngo burya Imana yatumenye hari ibyo yagiye tuzigamira, hari n'ubyo yagiye zigama tuzabaho. Nyimara kumubwira iryo jambo, niyo mpamvu mbabwira ngo hari ibintu Imana ihuza abantu batabigizemo uruhare. Nyimara kumubwira iryo jambo, we yarambwira ati wowe ngwino tubane nta kibazo, nawe reba ubwo buzima mvuye mu muhanda, nawe ninda nawe ari muri ubwo buzima. Urumva we yahise yemera, aravuga ati ko biri kose, ariko nsubiye inyuma gatoya nagiye kumusura, ngera mu rugo, ngera ahantu yabaga ku munsi wa mbere, ndababwira nti se cya cyifuzo nakugejejeho cyo ko tubana bimeze bite? Arambwira ati nakubwiye ngo nta kibazo. Arambwira ati se ubundi ufite iki? Burya Abanyarwanda baciye umugani baravuga ngo umusore utirare ntarongora inkumi, niko nasanze iyo migani bayica. Ubwo rero ijambo namubwiye, namugani ngiye mfite 50,000, kandi ni ukuri inshuti z'Imana bene data, nimba ari ubuzima naciye mu buzima bw'umubabaro, nca mu buzima bw'agahinda, ariko ibyo byose ari Imana arindindije. Muri make nabwo ko mfite 50,000 nayo kurya nayabuze, nayo kurya ntayo mfite. Noneho umugore mvise ngo afite 50,000, aravuga ati ko biri kose rero umuntu ari muri ubwo buzima, aravuga ati ngiye kuyamurya, nimara kuyamurya mukate, nimara kumukata ubwo ngubwo azirwariza nyine. Yumvise ko mfite bya 50,000, aravuga ati ubu ngiye gufatiraho, ati mbonye umugabo nyine nawe urabyumva, afatiraho duhita tubana. Twahise tubana, nuvuga ngo icyo twakoze twaragiye tujya kwipimisha, dusanga nta virusi nta sida yakuyemo aho ngaho, nanjye ndi muzima, duhita tubana. Tukimara kubana rero ishimwe aho ngaho mfitemo, ndashimira Imana. Buriya hari igihe Imana ihuza ibintu abantu batabigizemo uruhare. Twabanye muri ubwo buzima, urumva nawe mvuye mu buzima bw'umuhanda, nawe avuye muri ubwo buzima bw'uburaya. Noneho abantu baturebaga, reka mbabwire inshuti z'Imana, buriya nimba uri mu bigeragezo, nimba uri mu ntambara, buriya wajya wihanganira mu bigeragezo urimo, kuko uko abantu bakureba siko Imana ikubona, uko abantu bakwiteze ntabwo ariko Imana ikwiteze. Ni muri ubwo buzima rero tukimara kubana, abantu baravuga ngo turaje turebe ubuzima bw'indaya n'imbobo ukuntu buzamera. Nawe urumva gereranya ubuzima bw'umuntu uvuye mu muhanda ugereranye n'ubuzima bw'umuntu uri mu buraya. Abantu baratwitega, bamwe bakamuha akazunguri, ikigoryi, wemereka. Ariko akambabwira inshuti z'Imana, ngewe nagenda nasubizaga amaso inyuma nkasanga nta umuntu wo kwemerwa, usibye ko Imana yari yarantoranyije kera. Urumva ubuzima nari ndimo nta mwenda nagiraga n'ubanyuma. Imana yo ibizi ibintu izagirira abantu bayo. Ubwo rero baramuga ati Kazu kuki wemerike ko kuki wamwemeye, ureba ubuzima arimo wamwemereye iki, byagenze bite? Aya mafaranga je yarayabuze. N'aya mafaranga ntayo yabonye kuko ntayo nari mfite. Hanyuma turabana akajya mbaza ya mafaranga wambwiye ari he, ntihumura we nzagwa, ariko we byiza biri imbere. Ya mafaranga ari ibyiza biri imbere, ya mafaranga ari we humura tegereza. Noneho akagomeza tegereza, kumbe Imana ifite umugambi wo kuzamucakira.
ikamufata nanjye ikamufata ikaduha agakiza. Nari mfite igitabo cy'indirimbo mu rugo, hanyuma turicara turaganira, mubwira amateka y'ubuzima, nawe urabyumva, ntitwaganire nta fiançailles twakoze, mubwira amateka ya bwa buzima, mubwira uburyo nabayeho, mubwira uburyo ababyeyi banyanze, mubwira uburyo naciye mu nzira zikomeye, nawe agenda mbwira ibyo yagiye ahura nabyo, dusanga twese turi abantu bari bararushye. Nuko rero turangije kubwirana amateka, dutangira kubaka ubuzima. Rero twubaka ubuzima. Hanyuma igihe kimwe ndabyibuka igihe kimwe namuririmbiye indirimbo 21 mu ndirimbo z'agakiza ivuga ngo nimuze turebe imbere dutegeze igitondo. Nshatse kubabwira icyanga, burya umuhamagaro w'Imana ntabwo uzamenya aho uzanyura. Ntuzamenya umuhamagaro w'Imana uzanyura, ntuzamenya Imana izacisha inzira iguhamagara, gusa wowe niwumva ijwi ry'Imana ntuzinangire umutima. Nyamara kubimuririmbira, umugore yumva arafashijwe, aravuga ati none si ibiki, nimuze turebe imbere dutegeze igitondo. Umwuka wera ahita, mbese umwuka wera yikorera imirimo, yahita yumva noneho hakunze ibintu by'Imana, aravuga ati tujye mu nzu y'Imana. Twebwe nta gihe twamaranye, twese tujya gukizwa. Iyo ndirimbo niyo yamuhamagaye, nanjye ndavuga nti tugende tujye mu nzu y'Imana. Aragenda yatura bwa busamba, yatura bya bindi byose, nanjye ndatura. Hanyuma ubwo dutangira urugendo gutyo rw'agakiza, twinjira mu gakiza. Nshuti bene data, mbabwire ko burya iyi Imana yakunyujije mu bigeragezo, iyi Imana yakunyujije mu bikomeye, burya ajya witegura ko izagukoresha n'ibikomeye. Tukimara kwinjira mu gakiza, burya Imana dusenga ni Imana ivuga, ni Imana ivuga, kandi iby'Imana ivuze ibizabisohoza. Tukimara kwinjira muri iyo nzira rero, tukimara kugira mu gakiza, Imana araje imbwira ijambo rikomeye, irambwira ngo mwana wanjye, kuko wumviye umuhamagaro wanjye ukemera kunyitaba, nanjye ubu ngubu ngiye kuzakugira umukozi kandi nkwinjije mu ishuri. Imana imbwiye kunyinjira mu ishuri, numva ni ibintu byiza, niterera ndavana Imana we ushimwe. Kwa Bizimana nta muntu wize, data twaga Bizimana niwe data umbyara. Wumvaga ari ishuri ryo kwandika, ubu ngubu ngiye kujya mu kwiga, mbese ngiye kuba umuntu usobanutse, ndavana iyi Imana koko ni Imana nzayikore. Kumbe sinkamenya ko hari andi mashuri Imana yabitse izanyuzamo. Ubwo rero nshima Imana, abana Imana ushimwa kugiye kunyuza mu ishuri, numva ndanezerewe, numva ndishimye. Hanyuma ubwo ngubwo nkimara kumva nishimye, njakira gutyo. Ako kanya kimara kubimbwe, ngewe nta bintu byatinze, ya mashuri Imana yisaza. Nabaga mu nzu, twabanaga mu nzu y'2,000, twishyura amafaranga 2,000. Yaracuruzaga. Mbibutse ko hari igihe umuntu yishingikiriza ibyo afite, umuntu akishingikiriza ibyo abona. Mureke twishingikirize ku Mana. Arimo gucuruza, yumvaga ko hari ubuzima buzakomeza kubera ko yari afite ibyo acuruza. Ariko tukimara kwinjira mu gakiza, Imana yemera ko bya bindi yacuruzaga byose bihomba. Birahomba. Nanjye ubwo nari umuntu w'umugabo, nahandi nabumbaga amatafari sinawe nyihabonye. Ubwo ngubwo inyinjiza mu buzima bw'ishuri, no kurya bikaba hatari, ntitubone ibyo kurya. Mbese tuca muri ubwo buzima, dutangira kwinjira mu buzima bwo gusonza no kwambara ubusa. Mu bintu Imana yanyigishije, ubu yayishiye ku kintu bita inzara no kwambara ubusa. Ndibuka tukiri muri iyo nzu, nuvanga ikintu Imana yadukoreye, yatucishe muri aya mashuri y'inzara. Ndabyibuka ko nkimara kumushaka tubana, tukimara kwinjira muri aya mashuri y'Imana, twahuye n'ibigeragezo by'inzara, nuvuga ngo tukajya tumara iminsi 3 mu nzu. Reka mbabwire, nimba ari ikintu kiryana, burya inzara iraryana. Bene data, nshuti dukurikiye, nshuti muri kumva ubu buhamya, nshuti muteze amatwi, nshuti bagenzi, inshuti z'Imana, nimba ari ikintu kiryana, burya inzara iraryana. Kuko ngewe inzara Imana yanyishiyeho ku buryo numva afite impamyabushobozi yayo. Ubwo rero muri ubwo buzima dutangira n'ishuri ry'inzara, tukamara 3 mu nzu tutarya, twabona ibyo kurya nabyo, tukabona ibyo kurya bidafatitse. Twaturaka twageze aho turahagarara natwo, twarahagaze. Bya bintu numvaga ko nagenda nkakuraho 1,000 cyo kwishyura inzu, nabyo birahagarara. Noneho muri yanzu y'2,000 rero, muri yanzu y'2,000 twabagamo, biranze, amafaranga yo kwishyura inzu arabuze. Twaza tugasanga badukingiye inzu, tugasanga inzu bayifunze, twasanga inzu bayifunze tukinginga. Noneho ndibuka igihe kimwe twasanze badukingiranye n'ibintu babikingiranye, baravuga ati ntabwo mwongera kwinjira muri iyi nzu, nimugende mujye gushaka inzu ahandi hantu. Inzu wumve, turi mu nzu y'2,000, umuntu yaraducumbikiye. Twimutse mu nzu y'2,000 tujya mu yindi nzu, nayo twayikodesheje 2,000. None tujyamo ari inzu y'abana b'imfubyi. Bene data, reka mbabwire, buriya iyi Mana iyo yashaza kunyuza ahantu bakomeye, ujye uhihanganira, ugume mu mwanya Imana igushyizemo, kubera ko ahantu Imana igushyize niyo yonyine yahagukura. Nubwo wagira umuryango ukomeye,
nubwo wagira inshuti nta muntu waguterura ahantu Imana yaguteretse. Ubwo rero twimukiye muri iyo nzu y'abana b'abakobwa, twishyuye ukwezi kumwe, tumaze kugeramo ukwezi kumwe biranga birananirana, ubuzima burakomeza bubahatari. Rya shuri turarikomeza ryo kubura ibyo kurya. Ni ukuvuga ngo ibyo kurya twajyaga ahantu bita kuri Yanza, tukagura ibintu by'ibinure, tukaza tugatogosa, tukanywa amazi, tukanywa ibyo bisosi by'ibinure, nta burisho ntaki. Madamu nawe yareba ubwo buzima, urumva ubuzima bw'uburaya yari arimo, yaryaga neza, yaryaga firiti, akarya inyama, akarya ibintu byinshi, ariko muri Imana ashaka kuzakugira umukozi, irabanza ikakamuramo bya bindi byose wariye, ikabikumaramo, ikakwereka ko no gusonza bishoboka. Hanyuma nkajya nibase Imana ko wampaye umugore, ko kandi mbizi ko ari wowe bima, ko Imana tukimara kubaka yarambwiye ngo ibyanyu n'icyo wabikoze. Urumva twashakaye turi abapagani, ariko burya no muri icyo gihe Imana yari ko tuzabana. Hanyuma ubwo rero tukimara kugera aho ngaho, madamu akajya ambwiye ubuzima buzagenda gute, ntibumurashe bizahinduka, humura. Ariko muri ubwo buzima nshuti z'Imana, Imana duhaye ikintu bita urukundo, mbese turakundana ku buryo abantu bose babonaga ko dukundanye. Abantu bose babonaga ko dukundanye. Ndashimira Imana ko yihanganishije n'umugore wanjye. Umugore wanjye yari yihanganye, nta muntu wakwihangana ibigeragezo nk'ibyo twaciyemo. Aho mu nzu y'izo mfubyi rero tumaramo ukwezi kwa mbere, tumaramo kwa kabiri, abana b'imfubyi baraza baravuga ati rero ntabwo twakwihanganira ibyanyu, nimba ari ibyanyu ni ibyanyu nyine, muduhe inzu yacu, mushaka ubundi buzima mujya kubamo. Urumva bwari ubuzima bukomeye, bwari ubuzima bukakaye. Ubu numva nawe mfite umugore, ariko twaturagira umwana. Hanyuma rero muri ubwo buzima batwirukana muri iyo nzu. Batwirukanye muri iyo nzu, yari afite nyina wabo, Imana ijya imuha umugisha ahantu ari rwose, nawe musaba umugisha, araza adusanga muri iyo nzu twabagamo y'imfubyi. Urabyumva ko bwari ubuzima bukomeye, bwari ubuzima butoroshye, bwari ubuzima bw'imibabaro, bwari ubuzima bw'agahinda. Ariko nkajya senga Imana. Burya nta muntu ukinasenga. Nimba usenga Imana, nushaka uri mu bigeragezo, nushaka uri mu ishuri, ariko nimba usenga Imana, jya wizera ko Imana usenga izagukura mu buzima urimo ikagushyira ahandi. Tubana n'Imana tukadusenga Imana. Imana ikamwe ngo bana banyu nzabagira abakozi, nzabagira abakozi, muzankorera, muzamvugira, muzavuga imirimo yanjye, muzavuga ineza yanjye. Hanyuma ubwo buzima rero burakomeza bikomeza gutyo. Bwa buzima batwirukana muri ya nzu, haza nyina wabo, yo Imana imuha umugisha, araza twimura muri ya nzu twakodeshaga 2 byanze, atujyanye mu yindi nzu ya 5. Bivuze ngo ikigeragezo hari igihe Imana yemera ko cyisunika kikaba kirekire kugira ngo izaremo ubuhamya cyangwa se amashimwe bw'ibyo uzabwira abandi. Tugeze mu nzu y'5,000, bwa buzima burakomera, ariko Imana ikagituba ngo nzabana namwe. Nshuti bene data mukurikirana ubu buhamya, Imana irashoboye. Burya nimba ari ibintu bikomeye, ni ukuva mu mugambi w'Imana. Ariko iyo urindira mu mugambi w'Imana, ukarindira Imana, ugategereza Imana, uko byamera kose burya Imana bizagutabara. Eric, Imana yakubwiye ko ugiye gucisha mu ishuri. Ishuri yari mazemo igihe kingana iki? Ishuri Imana yacishijemo ndaza kubigeraho. Nahereye ku mwana, ni ukuvuga ngo kuva nashaka nabonye ibyo kurya ngeze ku mwana wa 7, nibwo natangiye kubona ibyo kurya. Ubwo ndaza kubigeraho mu kanya. Ngezeho ngaho badukodesheje inzu ya 5. Urumva twimutse. Ndashaka kubabwira icyanga, ndashaka kubabwira ko mu buzima wabamo bwose Imana itakurengera, nta muntu wakurengera. Burya Imana itagutabara, nta wundi wagutabara. None tugeze aho ngaho mu kwimuka kwacu nta kintu twagiraga, mu ukuvuga ngo nta myenda twagiraga. Twafataga agafuka tugashyiramo utwo twenda, tugaterera ku rutugu, tukimuka. Nta kwimuka tuvuga ngo turapakira, ntabyo twajyaga byo gupakira, no uvuga ngo no kwimukana agafuka ku rutugu. Nta n'umuntu amenya ko twimutse. Hanyuma tugeze aho ngaho rero muri iyo nzu, ubuzima burakomeza, noneho bubahatari. Noneho muri iyo nzu ndibuka nta gitanda, no uvuga ngo dufite igitanda ko kitagira amatora. Hanyuma tukajyama kuri icyo gitanda. Urumva nawe igitanda kiriho imbaho, nta matora, dufite agasambi niko twaramburaga konyine, tukafata agatenge tukiyorosa, niko twagiraga. Nimba yabaga kiyoroshe, yabaga kiyoroshe, ntago nakamushikuzaga namureka akiyorosa. Ariko muri ubwo buzima icyo nshatse kuvuga, tukabana n'Imana, tukabanya amasengesho, tukwegera Imana, tugasenga Imana. Ndetse n'abantu baturebaga ntibabimenyaga ko twabaga twebwe twumva mu bigeragezo twahuraga nabyo. Nta kintu cyaduteshaga nta kintu cyatuma tuva ku Mana. Twarakomeza tukabana n'Imana, Imana ikayitubwira ngo bana banjye nzabatabara. Aha nshatse kubabwira rero, nta jambo Imana ivuga ngo rihere.
niko umwanditsi mu gice cya mbere cya Luka 37 hari ijambo rivuga kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Buri Imana yavuganye nawe ko izakugirira neza, nubwo wanyura mu bikomeye, nubwo waca mu bigerageza Imana izana. Muri ubwo buzima rero tugera Kimisagara, ubuzima burakomera, ibyo kurya birabura, noneho tukajya dusenga Imana tuyiga ngo Mana waduhaye basi n'ikiro cy'ifu. Noneho twasenga Imana yo kabyara ntigibura inzira inyuramo, igakoresha abantu, kuko burya hari igihe Imana ikwanika ntihagire ukwanura, hari igihe Imana igushyira ahantu ntihagire uzahagukura. Noneho muri ubwo buzima Imana igakoresha abantu, tukabona nk'umuntu azanye cya kiro cy'ubugari twasabye tugasanga cyageze mu nzu. Nshaka kubabwira iki, burya Imana gutabara kwayo ntiwamenya aho inzira zica. Hanyuma bwa bugari bukaza nta mboga, bukaza nta sozi. Noneho bwaza nta sosi, urumva dufite udusafuriya tubiri. Nuvuga ngo madamu yawutekaga saa sita, nibwo twanajyagaho nimugoroba. Hanyuma ubwo yaza nta sosi agateka ubwo bugari, agakaranga n'utuzi, agashyiramo agafu k'ubugari. Nuvuga ngo ubugari bukarya ubundi bugari. Urumva rero muri ubwo buzima turabukomeza. Ndibuka tubyara umwana wa mbere, twabyaye umwana wa mbere turi muri iyo nzu, tumubyara turi mu bihe bikomeye. Ndibuka tubyara umwana wa mbere twamubyara dufite igice cya 20 mu nzu. Igice cya 20 cyagwaga ijerekani y'amazi bikarangira, nta kindi kintu wabaga wagira, ni amazi gusa bikarangira. Twamubyaye mama wabo muri ubwo buzima yagiraga ijipo imwe yambaraga, kubera ko urumva umubyeyi utwite yambaraga ijipo. None umwana yavutse ahengamye umutwe, kuko ijipo niyo yambaraga yonyine. Noneho nanjye muri ubwo buzima tubaho ngaho, aho muri iyo nzu batwimuriyemo, nagiraga ipantaro imwe kuyambara, nkayambaza umushumi cyangwa se nkayipfundika ukuntu, ariko muri ubwo buzima ikagituga ngo uzabagirira neza. Nuko rero muri ubwo buzima ndabyibuka neza, madamu mbere yuko atarabyara twabona ubuzima, noneho imyenda dusaziraho, inkweto zidushira. Ndabyibuka igihe kimwe madamu imvura yaragwaga, twari dutuye ahantu hari ruhurura, madamu akagenda akagutoragura ibibodaboda byashaje, rimwe na rimwe akabizana bidasa. Nawe wibaza ubwo buzima, umuntu w'umugabo yambaye bodaboda bidasa, nawe wibaze kugenda, urumva byabaga bikomeye. Akabizana nkabyambara, byacika agatoga igikamambiri nkambara, ariko ubwo buzima tukabana n'Imana. Nshuti bene data mudukurikiye, niyo wahura n'ubuzima bukomeye, gerageza ubane n'Imana, kubera ko Imana niyo izitangira ry'ubuzima ikamenya n'iherezo ryabyo. Muri ubwo buzima rero tubyara umwana wa mbere, nababwiye dufite igice cya 20 mu nzu. Urumva nta kenda ajyanye kwa muganga, yagiye nk'ugiye gutembera. Nta kenda k'umwana, nta kahi, nta kagoma, nta kintu yari afite, ajya kwa muganga. Ndabyibuka ageze kwa muganga, dusenga Imana, tubwira Imana ngo Mana basi watugire neza, tukabona n'umuntu waduha agasarubeti. Tugiye tubona yari afite muramukazi we, tubona za agasarubeti kamwe, azanye n'akagoma. Hanyuma arabimuhereje, arabyaye. Amaze kubyara turataha, Imana icinzira, turataha tugera mu rugo. Dukomeza bwa buzima bwo kubaho turya ubugari, tuburisha amazi. Tubyara undi mwana muri ubwo buzima, nanone ari bwa buzima bwa manu. Reka mbabwire, burya iyo Imana izakunyuza akomeye, yemera no kugutungisha manu, ikemera kutungwa n'abantu, ikemera ko igakoresha abantu, mbese abantu ikabakoresha ukabaho, kuko ari Imana ibacinze. Igakoresha mani kaza, tukabona bwa bugari, tukaburisha amazi. Twari twariyakiriye twumva ko kurya ifiriti bidashoboka, twumva ko kurya inyama bitabaho. Twabonaga ahantu batetse inyama cyangwa bari kurya inyama. Nshuti bene data, kuba tuvuga ubu buhamya ntabwo ari nta zindi mpamvu, ahubwo turi kurata Imana ibyo yakoze. Kubera ko impamvu tubivuga ni ukugira ngo abantu mumenye ko Imana ibasha kwimura umuntu ahantu, kandi impamvu Imana yari yarabikoze ni uko yari yaratugambiriye ko izatugira abakozi. Muri ubwo buzima rero tuza kubyaramo umwana wa kabiri. Nawe urumva ni inzira ndende, urumva twabyaraga buri mwaka. Nababwiye ngo mfite abana, nari maze kubyara imbyaro 11, ariko bariho ni 9. Urumva twabyaraga buri mwaka. Tubyara buri mwaka tubyara, ariko ntitubyinube. Imana ikajya ngo bana bawe, kuko mwanyubahisha nayo nzabubahisha. Muri ubwo buzima burakomeza, tubyara umwana wa kabiri, nawe tumubyara 20 mu nzu arimo. Tumubyara mbese ari ubuzima, no kubona amazi ari ikibazo gikomeye, ariko Imana ikagitubwa ngo nzabana namwe. Ndashaka kubabwira ko umuntu wihanganye mu bigeragezo, akihanganira ibimugerageza, burya Imana uko byamera kose bizamukura ahandi ari. Hari abantu baba mu ishuri ry'Imana, bakaba mu mwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, umwaka wa gatatu, bakabona nta kintu gihinduka, bakibaza ko Imana yabataye. Abo bantu bababwira iki? Abo bantu nabahumuriza mbabwira ngo ntawe uzi inzira z'Imana n'uzi igihe cy'Imana.
buriya nimba uri mu ishuri ry'Imana ukamaramo umwaka wa mbere ushobora kurambirwa kandi umwaka Imana yagiye gutabaramo rero wa kabiri. Icyo nababwira nabwo ngo mwihangane, ahubwo mutegereze Imana, ahubwo mwihangane musenga Imana, kubera ko Imana yagushyize mu ishuri ni nayo izagukuramo. Kuko nanjye ndi muri ubwo buzima nzi ko ntazabuvamo. Dukomeza tubyara umwana wa kabiri, umwana wa kabiri tumubyara nta na 20 dufite mu nzu, tubyara undi mwana wa gatatu, ubwo ndimo ndihutisha cyane, tumubyara nawe nta kintu dufite mu, ariko tubana n'Imana ndetse Imana itinye kohereza abantu ngo tubasengere. Nawe urumva twari turi mu buzima bukomeye, mu buzima bwo kutabona n'ibyo kurya, ariko Imana ikayituma abantu ngo baze tubasengere, bakaza tugasenga. Kandi mbibutse ko nubwo byari bimeze gutyo twarasengaga, abo dusengeye Imana igakora ibitangaza. Birashoboka rero ko ushobora kuba mu buzima bukomeye, Imana ikakugira umukozi ikanagukoresha ibitangaza mu bandi, ariko wowe byawe ntibihinduke ukiri muri rya shuri, bitewe nuko Imana hari igihe yagenye izakura muri rya shuri. Abantu bakaza tukabasengera, ku Imana twebwe tugikizwa yatugize abanyamasengesho. Abantu bakaza tukabasengera, tugasenga Imana, tukabana n'Imana, abantu bakomeza baza, Imana ikayitubwira ngo bana banyu nimuhumure, ishuri nabashyizemo ni njyewe uzari bakuramo. Tubyara umwana wa kane, tumubyarira muri bwa buzima. Noneho rero ndibuka igihe kimwe umwana dufite wa gatatu amaze gukora ni watubwiye atari ko se yaramamaga atari ko se papa ubundi bugari n'amazi n'ibiryo. Nanjye koko ndebye nk'umuvyeyi bundi akambabwire bene data, nimba ari ikintu gikomeye, nimba ari ikintu kibabaza, nuko umwana yagusaba icyo akeneye ukakibura. Ariko ibyo byose Imana yemera ko bitugeraho, kandi kwemera ko bitugeraho ntabwo ari ukubitwanga, ahubwo ni ukugira ngo hari umuntu wakumva gutyo ku mwana wa mbere wa kabiri wa gatatu abana barya ubugari n'amazi ntabyumve, ese aho ntabwo barwaraga bwaki? Imana rero nibyo, Imana ifite inzira nyinshi. Nta mwana wanjye warwaye bwaki, kuko ndibuka igihe kimwe madamu amaze kubyara umwana wa kabiri yishwe n'inzara, ko yamaze iminsi igera muri 3 aryamye ntacyo kurya. Aho muri icyo gihe ndashaka kubabwira ko buri iyi Imana hari ubuzima igucishamo, ariko mu byo muriye byose byaba ari bibi Imana igashyiramo vitamine. Mu bintu twaryaga nubwo yari amazi n'ubugari Imana ashyiragamo vitamine. Ni ukuri ndababwiza ukuri bene data, mu bantu bafite abana beza njyewe numva ndi uwambe, kuko abana banjye ni beza rwose. Kuko impamvu Imana yampaye beza, abantu baratwiteze batubwira ati tuzareba indaya n'amayibobo icyo bizabyara. Baba bati bazabyara ikibundi, kandi nawe urumva, nawe urabyumva, indana amayibo bashobora kubyara amabandi, ariko turashima Imana ko igihinduranya amazina. Ubwo rero Imana twihera abana beza. Ndibuka muri ubwo buzima byayo umwana wa kabiri twabuze ibyo kurya amara iminsi 3 mu nzu ntacyo kurya, mbona agiye kumfana neza, nsenga Imana mbwira Imana ko Imana nibi wambwe kuzangirira neza. Sohoka mu nzu meze nk'umusazi, numva ibintu byancikiyeho, ndasohoka ngenda mvuze n'ubona Imana we mugora arapfuye, ndi kwivugisha mu muhanda meze nk'umusazi, ariko nkajya nibuka ijwi ry'Imana ryavuganye nanjye. Yesu ashimwe cyane. Nkajya nibuka ko Imana avuganye nanjye ko izantabara, nkajya nibuka ko Imana avuganye nanjye ko izangirira neza. Nuko rero nitembereza mu muhanda nza gutoragura inote y'ijana. Hari inote y'ijana ya kera yari iriho, nyitoraguye. Hanyuma iyo umuntu ameze gutya ari mu bigeragezo, hari igihe ugira ibimenyetso nk'ibyo umuntu wasaze, ariko buriya nubwo wamugeragezo bimeze gute nta nimata kuri umuntu. Ntoragura ka kanote k'ijana rero ngacamo kabiri. Ngeze ahantu kuri umuri, sinzi ukuntu narebisanga na kanote k'ijana ntago nari nakabonye. Nari nagize ndagapapuro nitoraguriye. Mbuzi ndundi yamene Imana we urakoze urashubije. Nawe ibaze umuntu utoraguye ijana akashima Imana bivuga ngo ayibwa ngo Mana uranshubije. Abantu banyirwa bati utoraguye iki, duhe tugabana nabwo nedore nakanote k'ijana. Ndabyibuka naragiye, umudamu mbona yenda kumfana, ariko muri ubwo buzima tugasenga Imana ikatubwira ngo nimuhumure ntacyo muzaba, muhumure nzabagirira neza. Ndagenda ndibuka naguzemo ibijumba byaguraga bya senkani, hari ibijumba bapfunyikaga mu gashashi bya 50 nguramo n'udushyimbo, ndagenda tumushyira araturya arenza amazi. Bamaze kuba 3. None muri ubwo buzima nkajya nibaza se Mana, ubundi ubungubu ari igihe Imana ivugana n'umuntu akibaza niba ubuzima arimo buzahinduka bikamuyobera. None nkajya mbwira Imana, Mana ubundi bimbwira bizaca hehe, ariko njyewe nkagira kwiza nkavuga Imana nimba ari wowe bivuze bizasora. None mbyarira undi mwana wa kane, undi mwana wa kane we aje, none Imana irakaza na bwa bugari burabura. Nabwo bwari twabonaga burabura, nongeye nkajya mbona abana bagiye kumfana. None twajya gusenga rimwe na rimwe tumaze nk'imisi ngahe, Imana igakoresha abantu tukabona bazanye ibiryo bihiye. Buri Imana niyo byagenda gute, buri Imana ifite inziza atabara mu muntu wayo. Tugasanga ibiryo bihiye mu nzu, tugasanga igikoma mu nzu, tukarya, tukabana indi misi nk'ingahe tutarya, nyuma tukongera tukabona ibindi. Mpita nongera mbyariraho umwana wa 5.
umwana wa gatanu azi ibintu bikomeye, Imana ikambwira ati mwana wanjye ibizami mwatsinze. Buriya amashuri y'Imana uko abantu biga bakagira ibizami, n'Imana igira ibizami. Hari igihe umuntu yiga amashuri y'Imana ugasanga ari mu bigeragezo, ugasanga arimo aritotomba, ugasanga arimo aravuga Imana ntacyo yamukoreye. Ibyo byose rero niko gutsindwa kw'abantu bari mu mashuri. Ahubwo uri mu ishuri ry'Imana wihanganira muri bya bigeragezo, ahubwo ukihata gushaka Imana. Aho kugira ngo wihate kumva ko Imana yakuretse, ihate gusenga Imana, kubera ko Imana muri ibyo bigeragezo yaraze kamwe ngo nzabana nawe. Ku mwana wa gatandatu rero ni Imana nagiye gusenga, numva ubuzima bundame, numva ibintu bikomeye. Reka mabwire bene data bari mu mashuri, bari mu ntambara, bari mu bigeragezo, nta Imana itakura umuntu. Nagiye gusenga numva ijwi ry'Imana rinjeho rirambwiye ngo mwana wanjye ngiye kukugirira neza. Nshuti z'Imana, buriya uko byamera kose Imana ibifite inzira izacamo itabara umuntu. Hanyuma rero muri ubwo buzima umugore wanjye tukakundana, tukabana neza, n'ukuri tukabana neza, mbese tukitana sheri ishushu, ibintu byose ari amahoro. Abantu batubona bakibaza uko tubayeho. Rimwe na rimwe ndabyibuka umugore wanjye urumva nta kenda yajyana agatenge kamwe nawe yajyanaga gusenga. Rimwe na rimwe ndabyibuka umuntu yaraje, burya Imana gukiza mu kigeragezo iranaguhisha. Hari ubugiye guhisha abantu ntibagusomemo ibigeragezo gusa mukaba mubiziranyeho wowe nayo. Hanyuma rero ubwo ngubwo umugore wanjye akajya gusenga yambaye kagatenge, nuko abantu bakajya baza bakavuga ngo waduhaye imyenda ko ugira imyenda myinshi, kandi umva afite agatenge kamwe ntibabibone, bo bakabona ko afite imyenda myinshi. We akajya ashima Imana avuga ngo Mana ndagushimye ko utanyandagaje n'abantu bambonye. Ni ukuvuga ngo muri ubwo buzima nanjye najyaga ipantaro imwe yarayimesaga nijoro, mu gitondo nkajyana muri nibature, akamesa ishati nijoro, mu gitondo nkajyana muri nibature. Ariko abantu ntibarabukwe, ntibamenye ibyo ari byo. Ubwo rero nihutishije tugera ku mwana wa gatandatu. Imana irazirambwe ati mwana wanjye warihanganye. Aha ngaha nshaka kubabwira iki? Nshaka kubwira abantu bari mu ntambara, bari mu bigeragezo, ni mwihangane bagerageza muri ubwo buzima. Nubwo twari mu buzima bukomeye, ni ukuri bene data, Imana yaduhaga imbaraga zo gusengera abantu. Nawe baze kugira ngo usengere umuntu kandi nawe ibyawe bikomeye byanze ubona bidakunda. Ariko nubwo twasengeraga abantu, twihataga gushaka Imana, tukumva ko iby'Imana ducishijemo hari impamvu yabyo. Hanyuma rero muri ubwo buzima tubyara umwana wa gatandatu, tumubyara wari hatari, ariko Imana iramwe ngiye kugira neza. Urumva twajya ubugari n'amazi, nta kurya udushyimbo, abana batatu bane batanu. Ubwo wa gatandatu nawe yaje bwa buzima, nta kurya udushyimbo ntaki. None Imana yambwira ngo mwana wanjye kuko wihanganye ngiye kukugarukaho. Ahangaha rero iyo mageze numva nkuru yishimwe ry'Imana, nkavuga ngo buriya uko abantu batubona siko Imana tubona. Kuko nk'uko ijambo twasomye iyabwira Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema, Imana yamumenye, yarizi ubuzima azanyuramo, yarizi n'imibabaro azacamo, yarizi n'uburyo izamutabara. Niyo mpamvu rero Imana yatumenye kera, niyo mpamvu ifite ubuzima ibitse ubuzima bwacu ahantu. Ubwo rero tugeze ku mwana wa gatandatu, Imana iraziransura nijoro. Irambwira ati mwana wanjye rero nje kukwereka ko ibyo nakubwiye nje kubisoza. Iransura nijoro, iraziranganiza ati mwana wanjye warihanganye ntiwankojeje isoni muri ubwo buzima. Nubwo nari mbabaye, nta muntu nerekaga ko nshonje. Niyo nazaga iwawe ntabwo wangaburiraga ngo mbirye, ntabwo nabiryaga. Nibuka ko mu rugo nsize noroshe nkavana indahazi. Ubwo rero ntabwo nabiryaga, numvaga ko ubwo buzima uko biri kose Imana izabunkuramo. Ubwo rero nihutishije tugera kuri umwana wa gatandatu, Imana iransura nijoro, iraza nijoro inyigisha umwuga. Yanyigishije umwuga w'ubwubatsi, ngiye wundi umwubatsi. Iraza nijoro iransanga, inyigisha uko bubaka, inyigisha uko babikora. Aha ngaha ndashaka kuvuga ko inzira z'Imana ntawe umenya izo arizo, nta n'umenya ahantu Imana yanyura itabara abantu bayo. Inyigisha umwuga wo kubaka rero, niga kubaka. Kimara kwigisha umwuga wo kubaka, hanyuma ndaza ntangira. Ubwo Imana bukeye irambwira ngo mwana wanjye nijya kwigishije, noneho ihita injyana kuri teri. Rambwe ngo ugera kuri teri nkwereke ko ibyo nakubwiye ari ukuri kandi ko ari njye ubishoboye. Numva noneho njyewe niyumvishamo burya hari igihe Imana igutabara ntumenye ko yagutabaye, cyangwa se ije kukugira neza ntunabimenye. Noneho njyewe bukeye mpita ngenda ngura ibikore, navuga nti Imana yansuye. Burya njyewe Imana yavuganye nanjye mpita mbyumva, nkumva ko yavuganye nanjye. Icyo gihe se wabibwiye Kazungu cyangwa waracecetse uryumaho? Oya, namubwiye nti Imana iransuye kandi ngishije umwuga, kandi mbyibuka neza, numva biri mu mutwe wanjye. Mpita mvuga nti
ubu ngubu ngiye kujya gukora akazi mpita mfata inivo, mfata umwiko, mfata ibikoresho by'abafundi njya kuri tere, kubera ko Imana yari yafunguye. Mbese hari igihe Imana izi koroshya umusonga kugira ukomeze urugendo, hari igihe Imana izi koroshya umusonga kugira ngo ukomeze inzira, bitewe n'uko urugendo iyo Imana itoroheje umusonga hari igihe ubutaha utaburangiza. nuko nambibwe akazungu ndavuga nti Imana dutabaye, tugiye kubona ibyo kurya, yangisha umwo. Ngeze kuri tere rero mbabwira inzira z'Imana. Burya Imana yavuze ijambo, nshuti z'Imana, nimba hari ikintu Imana yakubwiye, nimba hari ijambo Imana yavuganye nawe, komeza wihangane, komeza imbere, ukomeze ubane n'Imana, kuko ijambo Imana yakubwiye rizasohora, nta kizabuza umugambi Imana gusohora. Aho ngangeze kuri tere rero nanjye ndagenda aka kazi nk'abandi, banshyira mu bakozi njya kubaka. Ikintu cyantangaje, aho nshaka kubabwira ko ubwenge bw'Imana busumba ubwenge bw'abantu, hari ibintu abantu bajya bibwe. Ntabwo nigeze ndiga kubaka mu ishuri, ariko Imana yaje ibinshyira mu mutwe, ndagenda ndubaka, nangira kubaka. Noneho abasaza nagiye nsangamo mbona barabirukanye, ahubwo uwo munsi bangira chef de chantier. Nawe imagine umuntu utazi kubaka, utarakorana na rimwe ku bintu by'ubwubatsi, nawe isuhinduka chef mu bandi bakozi. Noneho mpita nkubita agatima ku magambo Imana, ndafana Imana uziko bya bintu burya byemera, ntibya bintu burya biremera. Nawe icyo gihe ntabwo wabyemeraga? Ntabwo nabyakiraga, sinanabyumvaga, ariko mpita numva bangize chef, nkagenda ngakotura abasaza bwa ni muzehe, nagaruka bubaka gutya, kandi si ibintu nize mu ishuri, ni ibintu Imana yagishije. Noneho rero ndakomeza Imana, ubwo ngubwo urumva najyaga ubugari n'amazi. Uwo munsi ndagenda mbwira umugore nti none uyu munsi turarya umuceri. Mana yo mwijuru, abana barabyinnye, babyinga isirimba, ntibari bazi umuceri uko ubaho. Urumva bavukiye mu buzima bw'ubukene, bavukiye mu buzima bwo kutarya, bavukiye mu buzima bwo kutambara, ntibari bazi ibyo ari byo. Noneho barya umuceri, ndavuga nti tekera abana umuceri, ubatekere n'ifiriti. Abatekeye umuceri, abatekeye n'agafiriti, bakarangira n'udushyimbo, arabaruye abana bararya, barabyina, baranezerwa. Nanjye mbwira Imana, urakoze kuko ibyo wavuganye nanjye bisohoye. Noneho Imana yakomeza avuga ngo si ibyo gusa mwana wanjye, mu nzu, iyo nzu twabagamo nta ntebe twajyaga zo kwicaraho, twagiraga idebe ririya rya usa ryavagamo ubuto, niryo twicaragaho. Iyo umugore wabaga aryicaye, ko twari abakristo, njye nicaraga kuri sima, naba ngicaye umugore akicara kuri sima, ariko Imana ikatubwira ngo nzabaha n'intebe. Nawe imagine nimba twabuze ibyo kurya, ibirayi byo kurya, intebe zizava hehe? Noneho ubwo Imana irambwa ngo uzaguha intebe. Noneho ndabyibuka icyo gihe yakomeje imibiraka, noneho dutangira kurya n'inyama. Tubona ibintu bireme, tubona ibintu birashotse, tubona ibintu birakunze. Ihita iduhundi mwana wa karindwi. Ku mwana wa karindwi tubona ibyo kurya bitangiye kuboneka, bwa bugari n'amazi tubona butangiye kuvaho, tubona Imana igenda nica inzira, igenda izanye umuceri, rimwe na rimwe nkabona ikiraka nkagenda nkakora, ubundi kikabura. Ariko uko biri kose, uko bisa, ntago ubuzima bwahise buhinduka, ntago bwari buhwanye na bwa bundi nari ndimo mbere. Hanyuma rero ubwo umugore akajya ambwira ati bya bintu Imana yatubwiye we birasohoye, na za ntebe zizaza, n'akabati kazaza, ibintu bizemera. Muri ubwo buzima rero Imana irasanga irambwira ngo mwana wanjye ntago ari ibingibi gusa, kubera ko hanganda ashaka kubabwira ko umuntu wihangananye n'Imana, akabana n'Imana, agakomera ku Mana, nubwo waca mu ntambara, ibigeragezo ntago bizigera bibura, ntago intambara zizabura, ntago amakuba azabura, ahubwo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Wowe hagarara mu ntambara urimo, nimba ari Imana hagushize, nimba Imana biguteretsemo, Imana izi buryo izanyuramo kugira bigukuremo. Eric, hari abantu baba bari mu mashuri, mu ishuri ry'Imana babizi, bafite n'amakuru n'amasezerano, ariko bagera hagati bakumva baratenebutse, bakumva Imana yabagiye kure, bakumva kugira ngo bazajye kuri rya sezerano biri kure cyane. Nk'uwo muntu wamubwira iki? Yewe umuntu namubwira ngo niyihangane, kubera ko nimba ari Imana yabivuze ntago bizabura gusohora, kubera ko iyo Imana ikubwiye mbere aho ikubwiriye kugira ngo bisohore, hagati ya wenda turebye inkuru z'Abisirayeli, hagati kugira ngo Abisirayeli bagere i Kanani baciye mu butayu. Iyo Imana ikubwira ngo izakugira neza, hagati yaho ibikubwire naho bizasorera hari ubutayu bunyuramo. Rero ikibazo abantu bamenya ko hagati yaho Imana ivugiye naho gusora kw'ibyo yavuze hari ubutayu. Bwa butayu rero nibwo Imana izabanza kugucishamo kugira ngo ubyihanganiremo, kubera ko uko byamera kose n'Imana yavuze ngo izatabara umuntu. Nushaka unyure mu butayu, nushaka unyure mu bigeragezo, nushaka wangwe n'abantu, nushaka uhure n'ibibazo. Urumva muri ubwo buzima nagize abana,
ariko ahangaha iyo mageze mpita nibuka abantu batagira abana, nk'abasengera cyane babwira Imana wibuka abantu batabyara ubaha abana, kuko mu bigeragezo bikomeye, mu bintu numva nsengera n'abantu dukunda gusenga cyangwa dukunda gusengera, nkunda gusengera abantu batagira abana, kubera ko njye Imana yampaye abana benshi ntabyo kubaha mfite, kandi hari abantu babuze urubyaro bafite n'ibyo kubaha. Ubwo rero aho ngaho mpitamo kurikira, niyo mpamvu buri ibigeragezo tunyuramo bitwigisha ko dukwiriye gusengera abantu bari mu ntambara kugira Imana izabakure muri za ntambara. Aho ngaho rero niyo mpamvu nabwiye abantu bari mu bigeragezo, bari mu mashuri y'Imana, nimba uzi neza ko ari ishuri ry'Imana, jya ubasenga umenya amakuru. Ukwiriye gusenga ukamenya amakuru, nimba ikigeragezo urimo cyarazanywe n'Imana, nimba ishuri ririmo ritaturutse kuri Satani, nimba ari iry'Imana rero nubwo wasenga ukazamuka imisozi, mu gihe cy'Imana cyashyizweho kitageze nta kintu wabasha kugeraho. Nk'umuntu uri muri iryo shuri abizi neza afite n'amakuru, nibe ibintu nka bitatu bishobora kumufasha kugira ngo azabashe gusoza iryo shuri arimo? Ikintu cya mbere cyafasha uyu muntu ni ugusenga akegera Imana, icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri ni ukwizera amakuru yahawe n'Imana ko ari impamo. Ikindi cya gatatu ni ukumva ko ubuzima arimo uko byamera kose azabuvamo kandi Imana ari ishoboye kumukura aho hantu. Kuko icya mbere cyo ijambo ry'Imana rirambwira muri Zaburi ngo bamwe biringira amagare abandi bakiringira amafarashi, ariko twebwe twiringiye Uwiteka. Hari abantu biringiye abantu bakiringira abakomeye, nibyo kuko ari igihe umuntu aba afite imiryango akavuga ngo uyu muryango wanjye urakomeye, ahari ushobora kuzangirira neza ukankura muri ibi. Ariko nkubwire ngo iyo Imana yakwanitse nta muntu yagukura mu ishuri urimo, kuko iyo Imana yagushyize mu ishuri hari naho wajya ugasaba amazi ntibayaguhe kandi ahari. Kuko nenda byibuka hari igihe najyaga mu rugo shonje numva inzara inyishe ngavuga nti nuwampa agakoma byibuza nakanywa byibuza nkahembuka, ariko nagerayo ntihagire umuntu ugira ihishurirwa ko inzara yanyishe, ahubwo umuntu akabona ameze neza akumva nta kibazo. Mbibutse ko aho ngaho rero ni Imana ishaka kugirira ubwo buhamya, ubwiriza ubuhamya. Aho ngaho rero ubwo nihuse tugeze kuri uwo mwana wa 7 Imana idukubita umwana wa 8. Urumva nabwiye ngo twabyaraga buri mwaka, ariko reka mbabwire burya kumvira Imana nubwo bigora nubwo biruhije ariko bigeza abantu heza. Burya wumviye Imana ari gikureba nayo ikagikwirata ikavuga ngo mwana wanjye. Burya Imana dusenga ni Imana izirikana, kandi Imana dusenga ni Imana yumva amasengesho. Buriya iyo usenga Imana ukabana n'Imana uko byamera kose ukumva ijwi ry'Imana, jya wihangana mu bigeragezo. Nukore muri ubwo buzima Imana yambwiye mwana wanjye kuguha intebe, nkajya nibaza se Imana bizanyura hehe, nkumva ntibizanashoboka, ariko kuko naje Imana ivuga ngo rihere, igihe cyarageze ku mwana wa 8, Imana intebe zantangiye ubuzima shyira mu nzu. Noneho muri iyo minsi numvaga nta mushyitsi wansura, niyo wambazaga ati mu rugo ni he, naho ubwana ubu ngubu ngiye mwivuga ubutumwa ntago mpari. Kubera mbere urumva nicaga ku idebe, ngewe rero nanga kugira ngo hagire umuntu usura, kugira ngo bundi mu buzima hari igihe umuntu yikavaringa cyangwa se ashaka uburyo atakwisesaguza ngo abantu bamumenye. Kubera ko mu bintu bya mbere Imana ikunda umuntu urata Imana, kandi ikunda umuntu utagenda avuga. Bundi buriya impamvu dutanga ubuhamya ni uko ibyo byose twabinyuzemo kandi tukabona Imana hari ibyo igiye dukuramo. Hanyuma rero kuri uwo mwana iduha intebe, birambwira ati nshima Imana, nyambwira Imana hari nabibwaga n'umuntu wese, Imana yampaye intebe nkumva ko ari ibintu mbese nkumva yankore, kandi yazari intebe ziciriritse. Noneho idukubita undi mwana wa 10. Hano muri ubwo buzima nkibaza Imana, burya reka mbabwire Imana ntabwo iterwa isoni n'ibigeragezo urimo, nta nubwo itewe, nta n'ikibazo biyiteye, ahubwo ishaka muri bya bigeragezo yubahisha. Muri ubwo buzima abantu bakajya baza tukabasengera, rimwe na rimwe bakaduhamagara, rimwe na rimwe Imana ikadutuma ahantu ikaduha ngo mugende musengere runaka, tukagenda tugasenga bitewe n'intambara zihari, kandi Imana ikagira ikintu ikora. Ariko Imana twe ikatubwira ngo mwebwe nabahinda icyapa abantu bazabigiraho. Hari igihe Imana igushyira mu ishuri mu bigeragezo kugira ngo uhinduke icyapa, abantu bose nibakubona bajye babona Imana. Buriya hari igihe Imana tunyuza mu mashuri abantu bakabona Imana, bakabona imirimo y'Imana. Ubwo rero kuri uwo mwana nabwo dukomeza muri bwa buzima, iduha ibiraka, ariko ikampa ibiraka, nkabona umuceri, nkabona ibirayi. Urumva ubuzima bwari bwaragiye buhinduka, ariko tugakomeza tukabana n'Imana ikatuvuga ngo muhumure nzakomeza bagira neza. Urabyumva nawe, nababwiye ko muri ubwo buzima bantoraguriraga bya bodaboda, nagiraga ipantaro imwe nta pantaro yo kwambaraga, numvaga kwambara bidashoboka, nkumva kwambara bya bodaboda nibyo najyanaga gusenga, kandi abantu bose Imana ikabapfuka ku maso ntibabone ko ndi mu bigeragezo, ari umwenda umwe mfite n'ibyo bodaboda afite. Ubwo rero muri ubwo buzima Imana ikajya izabana nanjye, iduhereza intebe zantangiye ubuzima. Imana urumva yatangiye kuduha ibiryo, twaga mu nzu y'ibihumbi 5 yaratunaniye. Imana atangiye kudutabara, niyo nasubiye inyuma gatoya, bamaze kudusora mu nzu zigera muri 17.
twamara amezi 3 twabuze ubwishyu mudusohokera ahangaha ariko bakatubwira reka mbabwire mu bintu bya mbere nimba uri mu bigeragezo jya ugira ubuhamya bwiza hari igihe umuntu ajya mu bigeragezo akajya n'ubuhamya bubi akagira ubuhamya bubi ugasanga umuntu ni umukirisitu ariko ntiwamenya ko ari umukirisitu noneho twamara amezi 3 tutishyuye nyiriza akati umurokore ndabizi ko usenga genda Imana usenga izagutabara nkahava nta mugambwe ati nta deni ndimo igende Imana usenga izagutabara tukajya mu yindi tukayishyura ukwezi Imana igacinza tukabona ukwezi kumwe twageramo nayo twamara andi meza ngahe bati murokore nta kutagize rwose genda Imana usenga izagutabara nuvuga ngo tujye mu nzu ya 17 nibwo Imana yaje iradutabara itangiye kunyigisha ntajya kubona uburyo umuntu yakwishyura inzu ntajya kubona uburyo umuntu yarya ntajya kubona uburyo umuntu yakwambara imyenda uko biri kose Imana igenda ikora imirimo tubyara undi mwana ubwo urumva ntabwo ko afite abana 11 ariko akaba ari 9 babiri bo baratashye noneho kuri uwo mwana wundi uwo mutoya ni nawe uri kwino nawe ubu ngubu uri kwibere ni nawe mutoya ubwo tumubyaye Imana igenda noneho ihindura bwa buzima tujye kubona tubona noneho dutangiye kwambara biremera tubona bwa buzima Imana tubwiza agenda duhindurira tubona igiye buhindura wakomeje gukora ibya Imana yakubwiye ko ugiye kwigisha yes nakomeze nkora bya bindi nkora wa mwuga Imana igenda iwumperamo ibyo kurya igenda iwumperamo ibyo kwambara igenda impa amafaranga yo kwishyura mbese amafaranga yo kwishyura mituweli rimwe na rimwe ikagenda bundi akambabwire buri Imana inzira zayo ntiwazimenya muri ubwo buzima Imana akoreshaga abantu ni ukuri ndasabira umugisha abantu Imana akore kuko buriya kumvira Imana byo birakomeye hari igihe Imana igutegeka ikavuga ngo genda kwa runaka ujyane iki niki bitewe n'intambara ziriyo wowe kumva ko utakire kure ariko reka nkubwire nimba Imana igutegetse gukora jya ukora kuko Imana ijambo ivuze ibizawe riguhera umugisha nuko rero muri ubwo buzima tubana n'Imana muri ubwo buzima bwo guhindurirwa amateka Imana iduha ibyo kurya Imana iduha abana ubonge n'umugore wanjye n'abana banjye tubanye neza nta kibazo dufite uko biri kose Imana igenda icinzira urumva dufite abana 9 abo bana barahari bamwe bari mu mashuri bariga urumva ko Imana agiye icinzira ubuzima igenda ubworoshye Eric byari bikomeye ahantu wagiye uca n'ishuri wagiye uca muri ry'Imana ugategereza ugatuza na kazungu wawe ntago byari byoroshye twasoza ubwira abantu bari hari igihe usenga ugakizwa neza ukabuza amakuru nkuko twabivuze ukaba ufite amasezerano rimwe na rimwe ukaba ufite n'amakuru afatika ko Imana izakugirira neza ariko rimwe na rimwe bikajya byicamo ugacika intege ukavuga se gute ni Imana yavuze muri ubwo buzima urugero rw'ubutayu gucika intege bijya bibaho kumva urubyibajijeho ariko wakwegera niyo mpamvu nababwiye ngo ikintu cya mbere umuntu akwiriye gukora ni ukwegera Imana akibanda mu gusenga Imana nanjye muri ubwo buzima iyo numvaga ntenebutse nibaza nti se Mana ubundi ibi niwe wabivuze nahitaga ninjira mu masengesho nkinjira mu gusenga kubera ko burya ikintu bita kutizera ni ikintu kibabaza Imana kubera ko niba Imana yaravuze ngo ishuri njye nzi neza ko ishuri ari iry'Imana nzi neza ko ubutayu ndimo kunyuramo ari Imana ibunyuzamo niyo mpamvu rero nakomeraga nkagira kwizera vuba nti Imana yanyujije muri ibi ngibi izandengera urumva yandengeye ngize abana bose ngenda mbona kuboko kw'Imana mu rugendo intambara ntizibura mu rugendo ibigeragezo ntibibura ariko nubwo ibigeragezo bihari iyo Imana iyo wakoreye Imana ugasenga Imana ukabana n'Imana bya bigeragezo Imana ijya ibigukuramo ubwo rero nabwira abantu babwira ngo ntibacike intege ahubwo mu mashuri y'Imana barimo nibakomeze begere Imana bihate gusenga Imana kandi muri ubwo buzima nababwiye ngo nubwo twari mu bigeragezo twasengeraga abantu tukabasengana n'abandi bantu kandi bantu buriya ahanshatse kuvuga iki ushobora kunyura mu bigeragezo Imana ikagukoresha kandi ibigeragezo byawe bikagumaho kubera iki igihe cy'Imana iyo cyashyizweho nibwo Imana ikora rero hari abantu bashaka kugira ngo Imana ikore mbere y'igihe kandi mbere y'igihe Imana ntabwo ihakorera ahubwo Imana ikora mu gihe cyayo mwibuka Abisirayeli bageze ku nyanja babona ibintu birakomeye ndetse babwira Mose bati ni ukubera icyo watuzanye ahangaha watuzanye gupfira ahangaha muri hano akubera iki iyo uteka tugapfira hariya muri kiriya gihugu ariko nta maso bari bafite y'uko ureba ko imbere hari ubutabazi ariko Mose yarabwiye ngo mwitinya nimwicecekere murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire umunsi yababwira ngo bitinya kandi imbere hari inyanja bivuga ngo aho umuntu abona ibigeragezo Imana ihabona igisubizo ahantu ubona ko nta nzira Imana ihabona ibisubizo bagakurayo amaso bakabona imiryango nta kintu yabafasha abantu bari bonyine bari mu ishuri twagira ngo dusoze ubasengera kugira ngo Imana ibongerere imbaraga Mana Nyiringabo Imana ikomeye Imana ishobora byose uri Imana ishoboye uri Imana itananirwa uri Imana itabara uri Imana ivuga bikaba itegeka bigakomera
uri Imana dutabaye byari bikomeye, uri Imana turengeye twabonaga tutazava mu buzima turimo, ariko none ubu ngubu turashima tuvuga gukomera kwawe, tuvuga imirimo yawe. Hari bene data bari mu ntambara, hari bene data bari mu bigeragezo, hari bene data bari mu mashuri y'Imana, hari bene data bari mu bintu bikomeye. Ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, nugende ubacire inzira, kandi abakwihanganishwa ubihanganishe, abo gutabara batabarwe n'Imana. Kandi turasenze kugira ngo mwami intambara abantu bahagazemo aba ari wo kuzazibakuramo, kandi umuntu wese uri kumva ubuhamya yongera agire kwizera, yumve ko nta hantu utakura umuntu, nta hantu utamugeza. Natwe tuzi neza kuri Imana, turabagaho kubihamya ibyo wakoze, turabigushimiye. Tugushimiye rero imirimo wakoze, ngaho gira neza abantu bawe abari kutwumva, nubatabare kandi ubarengere, babone ibisubizo bivuye kuri wowe. Urakoze kuri Imana isubiza, kandi kuri Imana itabara. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bakunzi b'Iyobokamana TV, nawe dusoreje ubuhamya bwa Eric. Mwabyumvishe ko byari bikomeye cyane gutunga abana 9 barya ubugari n'amazi, ntago byari byoroshye. Twagira ngo mwese mukomeje gukurikira Iyobokamana TV, mukore kuri subscribe, mukomeze mwumve ubuhamya bw'abandi bakozi b'Imana. Murakoze.